Amazina yanjye nitwa Ivona Iyakaremye. Uyu munsi nkaba nifuje ko hari andi magambo tuganira, cyane cyane ubutumwa Imana yampaye ni ubutumwa bwerekeye ku basore. Ubwo rero muri aka kanya nagira ngo mbere y'uko dutangira tubanze dusenge. Mana yacu, ndagushima ku bw'aka kanya wongeye kuduha. Ndagushima Nyagasani kubw'aya mahirwe wongeye gutanga kugira ngo ijambo ryawe rivugwe. Hari benshi batabishobora, hari benshi Nyagasani batagira ubuntu bwo kuba bagihumeka, ariko twe turacyahumeka ndetse n'abankurikiye. Uwiteka ahabwa icyubahiro. Ni muri ubwo buryo rero nkuraritse ngo uze ubane nanjye, kandi Nyagasani Umwuka Wera ayobore intekerezo zanjye, ayobore n'akanwa kanjye, kugira ngo icyubahiro cyawe kibe ari cyo kiganza, maze abankurikiye babashe gusobanukirwa ko ari Imana ibakunda kandi bitayeho, kandi ko hari icyo wifuza kubakorera. Ngaho habwa icyubahiro, hano hantu hagoteshwa abamarayika batacumuye, kirogoya zose z'umwami Satani aho zava zose zihezwe mu izina rya Yesu. Mwami w'abami, icyubahiro kibe cy'ikiganza mu izina rya Yesu. Amen. Uyu munsi rero tugiye kwigana amagambo meza cyane, ndetse nzi ko ari bugire umumaro abasore benshi cyangwa abajeni benshi. Umutwe w'aya magambo uravuga ngo, mbese waba ufite ibikomere watewe n'ababyeyi? Mbese waba ufite ibikomere waba waratewe n'ababyeyi bawe? Mureke twihute rero tujye mu gitabo cy'Itangiriro. Nk'uko nababwiye mbere, ufite agapapuro n'ikaramu yabasha kwandika amasomo turi buganire. Tujye mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 27. Tuhabona igitekerezo cya Rebeka n'abahungu be. Ariko twihute twebwe tujye ku murongo wa 5 niho nshaka ko dusoma. Ngo Rebeka yumva ko Isaka abwira umwana we Izawu. Izawu jya mu ishyamba guhiga ngo uhigurire se umuhigo. Ahigurire se umuhigo. Rebeka abwira Yakobo umwana we ati, numvise ko so abwiriza uwo mwene so ati, mpigurira umuhigo, untekere inyama ziryoshye nzirye, nguheshe umugisha mu maso y'Uwiteka ntarapfa. Nuko nanone mwana wanjye, wumve ibyo ngiye gutegeka. Jya mu mukumbi unzanire abana b'ihene beza babiri, nanjye ndabatekera so babe inyama ziryoshye zimeze nk'iza kunda. Nawe uzishyire so azirye, aguheshe umugisha atarapfa. Yakobo asubiza Rebeka nyina ati, dore Izawu mukuru wanjye ni cyoya, njyeweho umubiri wanjye ni umurembe. Ahari data yankorakora akamenya ko ndi umuriganya, nkizanira umuvumo mu cyimbo cy'umugisha. Nyina aramubwira ati, mwana wanjye, umuvumo wawe uba ari njye ubaho, nyumvira gusa ugende uzinzanire. Aragenda arazizana aziha nyina. Nyina ateka inyama ziryoshye nk'uko se azikunda. Rebeka yenda imyambaro myiza ya Izawu imfura ye, iyo yari afite mu nzu, ayambika Yakobo umuhererezi, kandi ashyira impu zaho z'abo bana b'ihene ku bikonjo bye no ku ijosi rye. Aharembekereye aho umwana we Yakobo za nyama ziryoshye yatetse n'umutsima uvuze. Ahangaha tubonye igitekerezo cyiza cyane cy'umubyeyi wari ufite abana babiri. Yari afite Izawu na Yakobo. Abo bana bose yabatwise amezi 9. Bari abana yakundaga. Muhuye mu nzira, iyo muhura mu nzira ukamubwira ati, tubwire, mbese uyu mwana n'uyu hari itandukaniro babonaho, cyangwa n'uwo ukunda? Ni ati, Izawu n'umukunda. Abo bana bose yarabakundaga mu bigaragara, uko yari nyina wababyaye yarabakundaga. Ariko igihe cyo kugeza cyo kugurisha, nubwo Izawu mu myitwarire ye atagiye
akunda gukurikiza amategeko y'Imana cyangwa kubahiriza ibyo se yabigishaga nk'uko Bibiliya igenda ibitubwira, ariko mu by'ukuri ibyo ntabwo byahaga uburenganzira mama we cyangwa nyina kuba yabasha kumukorera ibyo ashaka cyangwa kumuvutsa uburenganzira bwe. Aha ngaha rero nk'uko nababwiye ati ntuza ni amutwe amagambo tugiye kwiga, navuga ngo mbese waba ufite ibikomere watewe n'ababyeyi? Reka mbabwire, hari abasore benshi cyane bari muri universite, bari mu masegonderi, n'abana bakiri batoya. Ubu ubutumwa mfite ntabwo ari ubw'abantu bakuru cyane cyangwa iki, n'abana batoya bafite ibikomere baterwa n'ababyeyi. Mbese waba ufite ibikomere watewe n'ababyeyi? Hano turebe Yakobo. Yakobo mu by'ukuri mu bigaragara nyina yari azi ko amushakira ibyiza, ariko mu by'ukuri byabaye intandaro y'igikomere gikomeye cyane. Igikomere gikomeye cyagize ingaruka ku buzima bwa Yakobo ndetse no ku buzima bwa Esawu. Murebe uno mubyeyi ikintu agiye gukorera bano bana, agiye kubakorera ikintu kibi cyane kizatuma bazagira urwangano rukomeye kandi bikazagira ingaruka ku bazabakomokaho. Uyu mubyeyi amaze koshya uyu mwana w'umuhungu witwa Yakobo, mu by'ukuri bari abana bose barabe, ariko arangije afata umwe aramukundwakaza amurutisha mukuru we. Mbese nawe ushobora kuba ufite icyo kibazo? Hari ingo nyinshi zishobora kuba zibifite. Ibi byabaye muri 2022 nariho ku isi, hari abantu bameze batyo. Mbese nawe ushobora kuba warahuye n'icyo kibazo, ufite iki gikomere cyo kuba hari abo bakundwakaje we bakagushyira hasi? Noneho ngo uyu mubyeyi aramubwira ati numvise so avuga aya magambo, avuga ati abwira Esawu ati gena umpigire umuhigo, untekere inyama ziryoshye, unzane nguheshe umugisha ntarapfa. Umubyeyi aramubwira ati none ntago nshaka ko ari wowe ubona umugisha, ahubwo wirukanka ugende unzanire abana b'ihene babiri, nurangiza kubanzanira ubazane mbateke nteke inyama so akunda, noneho ugende bari we baho umugisha. Gusa aha ngaha ngo umwana ngo ntiyabisa abyemera gutyo, ahubwo yasa nk'aho abwira nyina ngo atari kuse mamari ko mukuru wanjye afite ubwoya, njye nkaba ntabwo mfite, aho kugira ngo ibi bintu mbikore bimpeshe umuvumo. Ati ibintu sinshobora kubikora bikampesha umuvumo. Ariko nyina arongera aramubwira ati no, ati humura, ati wegende ubinkorere ndakwereka uko mbigenza. Bwoko bw'Imana, hari ababyeyi ndagira ngo namwe muntege amatwi. Hari ibyo dukorera abana bacu tuzi ngo tubahesheje umugisha cyangwa tugiye kubakorera ibyiza, ahubwo tubateye igikomere cyane cy'ikimungu kizagendana nabo mu buzima bwabo bwose. Aho uyu mubyeyi nidukomeza igitekerezo tubona ko ibyo yagambiriye byagezweho. Yakobo yagiye koko azana abo bana b'ihene abaha nyina, nyina arangije ateka izo nyama, koko arangije arazimuhereza agenda imbere ya se, arangije amuhesha umugisha. Umugisha wagombaga guhabwa Esawu Yakobo arawutwara. Nubwo Imana yari yaravuze ko Esawu agomba nako Yakobo agomba gutwara umugisha w'umwana w'imfura, ntago bari bafite uburenganzira bwo gusohoza amasezerano y'Imana mu icyo gihe. Ntabwo bari bafite uburenganzira bwo gusohoza amasezerano y'Imana bariganyije, ariko mu by'ukuri barariganyije. Maze uwo mubyeyi atera igikomere gikomeye cyane k'uwo mwana. Nidukomeza mu gitekerezo hano muri Bibiliya tubona ko umwana amaze guhabwa umugisha, Yakobo amaze guhabwa umugisha, yahise asohoka akubitana na mukuru we nawe yinjiye. Namwe mwumve iyo filimi iri kuba, mwumve icyo gitekerezo mwe bana muri mu rugo cyangwa ababyeyi, mwumve iyo filimi iri kuba mu gihe akinje nabo bajyanye inyama guhereza se. Aramubwira ati data mpesha umugisha. Agezeyo se aramubwira ati umugisha namaze kuwutanga, ati se ninde wavuye hano? Umwana amenya ko ari nde ari umwana Esawu amenya ko ari Yakobo umwene nyina wamuriganyije, maze ngo biramubabaza cyane. Noneho mwumve igikomere ukuntu kigiye gutangira, rero kigiye kuba kibi cyane. Wako kanya nyina amaze kubyumva abwira umuhungu ati hunga mwene se atakwica. Urwangano rw'abana bari babiri bakinanaga, basangiraga, bari bahuje, umwe yitaga umuvandimwe we n'undi akamwita umuvandimwe we, yageraga ikibazo akavuga ati mfite umwene mama, ati akaba yamuhamagara akamubwira ati mfashe iki n'iki n'iki. Umubyeyi yarangije arabatandukanye. Umubyeyi ababizemo urwangano rukomeye cyane. Ngibi ibintu turi kubamo ku isi.
Ababyeyi benshi bazi ko bari guha abana babo ibyiza, ariko nyamara mu by'ukuri bari kubaha uburozi bukomeye, bari kubaha bari sinzi uko nabivuga. Hari ikintu nitekereje ndavuga, ariko ubundi ni iki gitera ibi bintu? Ni iki? Ndangije ikintu nabonye ni uko hari igihe rimwe na rimwe ababyeyi twibwira ko dufite ukunda abana bacu, ariko umubyeyi utari muri Kristo, umubyeyi udafite Kristo ngo ye Kristo abe muri we, urukundo atanga ni urukundo ruri pirate, ntabwo ari urukundo nyakuri, ni urukundo ruri pirate. Ntabwo navuga, sinzi ijambo nabibona. Ababyeyi munyihangane, reka mbivuge gutyo. Urukundo dutanga, niba Yesu atari muri twe, we soko y'urukundo ngo aduhe urukundo nyakuri rwo guha abana bacu, urukundo tuzatanga ni urukundo ruri pirate, ntabwo ari urukundo nyakuri, ntabwo ari urukundo rufasha, ni urukundo rw'umuvumo, ni urukundo ruzanira abana bacu ibibazo. Mu by'ukuri umubyeyi ntirazi ko umwana we azahura n'ibibazo. Yakobo batangira urugendo rw'umubabaro. Rero ngaho arahunze, umwana arufite iwabo, iwabo bari bafite bakize, bari bafite abaja, bari bafite bene wabo, uri kubyumva? Umwana wari ufite, wari uri kumwe na se na nyina, ameze neza, atangira urugendo rwo kujya guhunga, agiye mu butayu. Ngaho ari kugenda yicwa n'inzara, yicwa n'izuba, nta kintu yari abuze iwabo. Bitewe n'iki? Bitewe na nyina. Igikomere arakijyanye. Reka mbabwire, icyo gikomere ntiyagisize mu rugo ngo agisigire nyina, hoya, yarakijyanye icyo gikomere. Aragenda ajya kwirwa, aragira intama, ajya kuba umugaragu w'abandi, kandi iwabo baragiraga abagaragu. Yakobo aragenda arasufura, navuga ngo arababara, abaho ubuzima bubabaye bukakaye. Kandi noneho ikirenze icyo ngicyo, nta mahoro y'umutima yari afite. Kubera iki? Kubera igikomere yari afite mu mutima we. Hari abana babajeni bafite ibikomere batewe n'ababyeyi babo, bararabarira, bafite agahinda. Nje kubabwira ngo muhumure, Yesu wacu arabakunda. Niyo mpamvu yankoresheje kugira ngo mbabwire ngo mwirengagize ibyo byose, mwirengagize iyo mibabaro mufite, ahubwo mumurebeho, mumurebeho. Yesu wacu arabakunda kandi yiteguye kubagirira neza. Yakobo icyo gikomere arakijyana, agiye kujya kuba umugaragu, ajya kuragira intama. Ayayayi, aragira intama. Nuzi biba ibyabaye mu gitekerezo murakizi, uburyo ye yakunze umukobwa bakanawe bakamubeshya. Muzi ingaruka z'icyo gikomere, nanone ingaruka z'icyaha, muri kuzumva? Nawe baramubeshya, atendera imyaka 7, bamuha umukobwa atashakaga, yongera atendera imyaka 7. Icyo gikomere akomeza kukibana, kumva nta mahoro afite. Reka mbabwire, nta mahoro yari afite kubera igikomere yavanye iwabo. Ye baba we, mbega ibibazo! Namwe, nawe musore uri kunyumva, ushobora kuba ufite igikomere runaka, njye ntazi ahari. Wenda igikomere watewe no kutoneshwa, ibikomere waba waratewe wenda n'iki? N'amakimbirane y'umuryango. Hari abana bafite ibibazo cyane batewe n'amakimbirane y'umuryango. Ukavuka, ntiwahisemo kuvukira aho hantu, ntiwahisemo kubyarwa n'abo bantu, ukaba mu muryango, ababyeyi ntibatanga amahoro. Ngaho umugabo yirirwa akubita umugore, cyangwa se wenda si no kumukubita gusa, ariko mu rugo hahoramo amakimbirane, kandi ayo makimbirane nawe arakugeraho, uri kubyumva? Bikabasha kuba byakutera ibikomere. Ibikomere ni byinshi. Hari ibikomere by'ibyo bakwatuyeho, nk'uko tubibona uyu mubyeyi yabikoze. Yatumye ashuka Yakobo kubeshya icyaha gikomeye cyane. Hari ibikomere njye ntazi. Hari ibikomere byo kuba imfubyi, hari ibikomere byinshi, ariko ngicyo igikomere nshaka ko twigana hano ni ibikomere ababyeyi batera. Ni ibikomere ababyeyi batera. Warebye noneho ibikomere, noneho namwe murabizi abanyarwanda bo barakunyumva cyane, abanyarwanda n'abarundi, abasore bafite ibikomere byinshi. Ukajya kubona ukabona umubyeyi avuga ati ntuzajye kwa kanaka, ntuzi icyo bapfuye, ntuzi aho bahuriye, ahubwo ati kwa Petero, ndavuze ngo ntuzirirwe ujyayo n'umwana waho, ntuzagira gute, ntuzamusuhuze. Icyo ni igikomere gikomeye cyane. Ntuzi icyo bapfuye, uri kubyumva? Wowe musore kuvuga toke urwangano mu nyangiri kabiraje rimwe, ejo bundi ukazajya gukubitana n'umwana wa Petero, ndamugahurira nko mu Budage cyangwa mugahurira hehe? Uri kubyumva? Ugasanga ugize isoni, usigize ipfunwe. Kubera iki? Ni ibikomere umuntu aba yatewe n'ababyeyi. Ibikomere umuntu yatewe n'ababyeyi. Reka mbabwire, hari ibikomere abana bacu bafite batewe n'ababyeyi. Ibyo bikomere kandi ikintu kintangaza, ni ibikomere udashobora gusiga ngo uvuge ati wenda ndabisiga hano mu rugo, nishaka bizasigare. Hoya, ibikomere urashaka ukabijyana nabyo, wabyara bikagenda nyine mugahorana. Gusa icyo shima Imana,
nuko Imana ari umukozi w'umuhanga, nuko Imana ari nyembaraga, nuko Imana ifite ubushobozi bukomeye cyane, ibasha gukiza umuntu ibikomere, ibasha gukiza umuntu ibikomere. We musore uri kuntega amatwi, Yesu aragukunda, yifuza kumukorera. Turi mu bihe bya nyuma, ibihe biruhije cyane, ibihe ibikomere biri kwiyongera. Ababyeyi badafite Kristo bari gutanga ibikomere cyane, nk'uko nababwiye, umubyeyi wese udafite Kristo ntagire Yesu muri we, ngo Yesu abe muri we atanga urukundo rwa Pilate. Nta rukundo aha abana be, urukundo atanga si ko ari urukundo, ariko si urukundo nyakuri, ahubwo ni urukundo rwongeraho imivumo, rwongeraho ibikomere byinshi cyane. Ni muri ubwo buryo rero bajene, sinzi ibikomere ufite, sinzi ikiguteye agahinda, sinzi ikikubujije amahoro, kuko ibyo bikomere naho wakiga, naho wagira doktora, naho wagira ute, ntago kishira, ntibishira. Uryamana nabyo, wirwana nabyo, ugendana nabyo, mu kazi ukabana nabyo, aho uri hose ukagendana nabyo. Ariko nje kukubwira nti hari ubasha komora izo nguma, hari ubasha komora ibyo bikomere, akaguhindura mushya, ukaba mushya. Mureke dukomeze mu gitabo cy'Itangiriro 31, tujye ku murongo wa 26 kugeza ku murongo wa 27. Haravuga ngo ngo Labani abaza Yakobo ati, icyo wakoze iki n'iki kunyiba ukajyana abakobwa banjye nk'abanyagano? Ngo watewe n'iki guhunga rwihishwa ukanyiba, ntumbwire ngo ngusezereshe ibiganiro by'ibyishimo n'indirimbo n'ishako n'inanga, ntungundire gusoma buzukuru banjye n'abakobwa banjye? Wakoze iby'ubupfu, nabasha kugira icyo mbatwara, ariko Imana so yambwiye iri mu ijoro iti, wirinde ntugire icyo ubwira Yakobo, ari icyiza ari n'ikibi. None ubwo ugiye rwose koko, ukumbuye cyane inzu ya so, niki cyatumye wiba Imana zanjye? Ahangaha nagira ngo mbere ku buryo igikomere ari kibi kandi kigira ingaruka. Hano turi kubibona, Yakobo aratashye, aragiye, arangije kugenda. Mu by'ukuri muzi ibyabaye, uburyo yabanye na Labani, Labani uburyo nawe yagiye amubeshya beshya, muzi uburyo yagiye amubeshya akamuha umukobwa utari we nk'uko nabibabwiye, muzi ibibazo byose byagiye biba. Noneho ikindi na none, wumve ukuntu igikomere ari kibi kandi kigira ingaruka. Tubonye ko nanone Labani arongera araza aramubwira ati, niki cyabiteye? N'umujinya mwinshi, gusa icyo nkundira Imana. Nibyo mbabwira basore, Imana yacu irabakunda kandi ibafiteho umugambi ukomeye cyane. Ibyo bikomere byanyu nubwo mubifite, Imana irabazi. Niyo mpamvu yemeye kunkoresha, irabazi, izi ko mubabaye cyane, izi ko mubuze amahoro, izi ko mubuze ibyishimo, izi ko mubuze umunezero. Niyo mpamvu yemeye kunkoresha, niyo mpamvu Imana yemeye kumpa no magambo kugira ngo mbabwire muhumure. Imana yasanze Labani iramubwira ati, we witonde, Yakobo n'umwana wanjye, nubwo abuze amahoro, nubwo afite igikomere yatewe na nyina, ariko ntugire icyo umutwara, ntugire icyo umukoraho. Uri kubyumva? Reka mbabwire, Yesu arabazi kandi azi imigendere yanyu, azi imiryamire yanyu. Niyo mpamvu mukomere, ibikomere byose watewe n'ababyeyi, humura. Hari abana bagenda n'ipfunwe kubera ibikomere batewe n'ababyeyi babo, kubera amafuti ababyeyi babo bagiye bakora, kandi noneho amafuti bakayakora bazi ngo bakunda abana babo. Ni ikibazo gikomeye. Babyeyi, mbese ufite Kristo muri wowe? Mbese wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza wawe? Wese wakiriye Yesu nk'uwasoko y'urukundo kugira ngo ubashe guha abana umwana wawe ibyiza, kugira ngo tubashe guha abana bacu ibyiza? Noneho dukomeze tujye kuri mu Itangiriro igice cya 32, tugende turebe. Yakobo aratashye, afashe urugendo aratashye. Mu by'ukuri nubwo atashye nta mahoro afite, arakibaza ati, mwene mama, ariko mana, uyu mwana w'umuhungu yarambabaje cyane, njye ndeba uburyo yatandukanyijwe n'umuvandimwe we, ariko uzi kuvuka muri babiri warangiza n'umuvandimwe wawe ntimubane, ukajya kwirwa ubungera hirya no hino? Ni ikintu gikomeye cyane, birababaje bavandimwe, birababaje kandi biteye agahinda. Uyu mwana w'umuhungu yarababaye kandi yarashavuye. Arangira avuga ati, noneho nkumbuye umuvandimwe wanjye, kandi maze kubona abadamu mfite abana, ntabwo nzakomeza kuba kwa data bukwe, reka mfate inzira ngende. Aragiye, ariko nubwo agiye nta mahoro afite, nta cyizere cy'ubuzima, nta cyizere yuko yababariwe. Hoya, nta cyizere.
yarahemutse, yahemukiye mwene nyina, kandi bari basangiye ibyose, bari basangiye umubiri, basangiye amaraso, arababara cyane. Noneho ikintu cyantangaje, ngo arangije ngo bari mu nzira, ngo abwira abana be ngo bashyire, afata abagaragu bashyire imbere ibintu bafite byose abishyire imbere, afata n'abagore be abashyira imbere, arangije arababwira ati mureke nsigare nsenge. Reka mbabwire, igikomere cyawe kugira ngo ugikire ntabwo ari uko uzaba uri kumwe na kanaka, si uko uzaba uri kumwe n'undi wundi n'inshuti yawe, hoya. Birasaba kuba ari wowe wenyine, birasaba kuba uri wenyine, birasaba ko ari wowe wenyine uvuga ati noneho Yesu ndaje. Ntabwo bisaba ko uri mu gihe uri bijye guhamagaza abantu, hoya. Ntabwo bisaba ko uri kumwe na mama wawe, ntabwo bisaba ko uri kumwe, hoya. Birasaba kuba uri wenyine. Yakobo kugira ngo akire igikomere byasabye kuba ari wenyine. Yabwiye abantu, yabwiye umudamu we n'abana bati mugende mujye imbere, nanjye ngiye gusigara hano. Reka mbabwire, Yakobo yari aremerewe cyane, yari afite agahinda, yari afite umubabaro, ariko aravuga ati Yesu we ndagushaka, ndashaka ko ari wowe ugira icyo ukora, ndashaka ko ari wowe ugira uvuga ijambo rya nyuma kuri njyewe, dore igihe maze mbabaye kirahagije, Kristo ndagushaka. Reka mbabwire basore, mbese wari wageza ku icyo gihe? Mbese wari wageza ku gihe Yakobo nawe yagezemo ngo uvuge uti Yesu ndarambiwe, ndarambiwe guhora mfite intimba? Nababwiye ko naho wagira doktora ariko igikomere ntigikira, ugenda nacyo uryamana nacyo, ugiye aho uri hose uba ugifite, cyane cyane ibikomere byatewe n'ababyeyi. Ariko uzi guterwa igikomere n'umubyeyi wakaguhaye urukundo nyakuri, uzi guterwa igikomere n'umubyeyi wakaguhaye byose, nk'uwo wakwisanzeho, nk'uwaguhaye amahoro, ahubwo akaguhesha umuvumo n'umuhangayiko. Mureba uburyo Yakobo ari guhangayika, uburyo afite agahinda. Tugende tujye ku murongo ku gice cya 32, duhere ku murongo wa 26. Ngo Yakobo ngo abonye yuko ata ngo hano ni igihe Yakobo yari wenyine agiye noneho gukirana na marayika, ngo abonye yuko atamutsinze akora ku mutsi wo kunyonga yitako rye, umutsi wo kunyonga yitako rya Yakobo urareguka bagikirana. Reka mbabwire, Yakobo yari arambiwe, yari afite agahinda kamumaze, yari afite umubabaro, avuga ati no ntago ndi bukurekure, ngo noneho ngo marayika ngo nubwo ngo mu by'ukuri yamukoze ku nyongo y'itako rye ngumutsi ngurareguka, Yakobo ariko ngo akomeza gukirana nawe. Ngo umugabo aramubwira ati ndekura kuko umuseke utambitse, aramusubiza ati sinkurekura utampaye umugisha. Haleluya. Ngo sinkurekura utampaye umugisha, sinkurekura. Bajenije kubabwira nti mbese ikikubabaje ni igiki? Kandi Yesu wacu ahari. Ibyo bikomere byawe biragusaba ko ari we wenyine na Kristo, biragusaba ko ushaka umwanya hahandi, utari gutekereza iby'akazi, utari gutekereza ibiki n'ibiki, kugira ngo ubashe gusanga Kristo. Umubwira ati Yesu ndaje, sinkurekura, sinkurekura utampaye umugisha, sinkurekura utankijije, sinkurekura utanyomoye, sinkurekura, sinkurekura Kristo, sinkurekura. Iki ngiki igihe kigeze, bajene mukeneye ko musanga Kristo. Ngo maze Yakobo ngo aramubwira ati marayika rwose ntabwo nkurekura utampaye umugisha, ntabwo nkurekura ntibishoboka. Ngo aramusubiza ati witwa nde? Aramubwira ati nitwa Yakobo. Aramubwira ati ntukitwa Yakobo ukundi, ahubwo uzitwa Isirayeli, kuko wakiranye n'Imana n'abantu ukanesha. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngubwo ubushake Imana ishaka. Bajene, turi mu bihe bya nyuma, Imana ikeneye abajene babasha gukora umurimo wayo nk'uko nababwiye. Irashaka ko bakora umurimo wayo, ariko ibyo bikomere byarabashe gukira. Ngaho soko yo gukira rero, isoko yo gukira ni kuri Kristo, isoko yo gukira ni kuri Kristo. Bajene, isoko yo gukira ni ku Mana. Birasaba ko ushaka igihe, birasaba ko uhura na Kristo, nta bindi bintu bikurangaza, nta bindi biri hirya no hino, nta nshuti zawe zikuzengurutse, nta wundi. Kandi ukabwira Yesu ati Yesu ntabwo mva aha hantu utampaye umugisha, ntabwo mva aha hantu utanyoboye, ntabwo mva aha hantu utankijije kino gikomere ngo nanjye mbashe kugira umunezero. Reka mbabwire, Yakobo yahinduriwe izina. Ubasha guhindurirwa izina. Cya gikomere Yakobo yari afite, wa mubabaro yari afite, maze imarayika aramubwira ati ntukitwa Yakobo ukundi, uzitwa Isirayeli. Haleluya.
kandi murabizi Isirayeli ibyabaye kuri Isirayeli. Isirayeli umuryango w'abantu b'Imana. Mbega ngo Imana ni nziza, mbega ngo Imana ngo n'urukundo, mbega ngo Imana ibabarana natwe. Reka mbabwire, Imana icyo ishaka n'ubushake bwawe. Hano Yakobo ntiyari yitaye ngo baramuseka. Hano Yakobo nta kindi kindi yari yitayeho, si ubutunzi ari bwari bamukikije ku ruhande, si abana bari bamukikije, kuko bara ntibamuhaye umunezero yashakaga, si abagore yari yarashatse babiri, ahubwo bose nta na kimwe cyamuhaye umunezero. Ahubwo yaravuze ati, rwose sinkurekura, sinkurekura utampaye umugisha. Reka mbabwire bajene, nimwe ndikubwira, mukwiye gusanga Kristo. Wowe ufite ibikomere watewe n'ababyeyi, sinzi ibyo ari byo, ariko wowe mu mutima wawe urabifite, ariko sanga Kristo umubwira ati, Yesu sinkurekura utampaye umugisha, sinkurekura utampaye umugisha. Reka mbabwire, Imana yacu n'urukundo, Imana yacu n'urukundo, ibe zaguha umugisha nk'uko usabye, izawuguha. Reka nongere kubabwira babyeyi, nanone nongere ingaruke ku babyeyi. Ababyeyi nababwiye ko iyo udafite Kristo ngo Kristo abe muri wowe, urukundo utanga ni Pilate. Tubona urugero nyinshi z'ababyeyi bahuye na Kristo. Dufate urugero kuri Hana. Hana yabuze abana muri uru rubyaro ngo bazagira agahinda gakomeye cyane, ngo ariko nawe igihe kiragira nawe asanga Kristo. Babyeyi, igihe kirageze ngo dusange Kristo, tumusange twe twenyine, ngo maze ngo Hana ngo aragenda ajya mu rusengero, nta bantu bari ku ruhande, ngo aragenda ahantu hiherereye, ngo arangije ngo arapfukama ararira, arabwira ati, Kristo nkeneye kumpa urukundo, nkeneye kungirira neza, nkeneye kunshyira igisuzuguriro, nkeneye kubona umbona ukareba untimba n'agahinda mfite mu mutima wanjye, maze ngo nawe ngo umutambya amubonye ngo ahabwe atari ku uyu mugore yasinze. Hoya, ntabwo yari yasinze, ahubwo yari kuganira n'umuremyi. Babyeyi, dukeneye kuganira n'Imana yacu twiherereye, tukayibwira ibitugoye, tukayibwira uburyo dutanga ibibi ku bana bacu, Imana ikabasha kuduha ibizima dubasha guha abana bacu. Ngo maze ngo uwo mubyeyi ngo aranyije ngo Imana imuhe umwana ibashima. Reka mbabwire, nta sengero umuremyi niwe wavuze ngo nta sengesho ry'umunyagara ribaho. Mbabwire, nta sengesho ry'umunyagara. Imana yacu n'urukundo, iyo wayisanze ufite ubushake, iyo wayisanze ntakikuhugije, iyo wayisanze ufite ubukene, reka nkubwire, irabasubiza, iragusubiza. Niko ndikubwira n'ababyeyi, niko mbwira abajene, ngo maze Hana ngo Imana iramusubize ngo imuha umwana w'umuhungu, uwo mwana amwita Samweli. Reka mbabwire, kubera ko Hana yari afite Kristo muri we, kubera ko Hana yahuye na Yesu, yabashije guha umwana w'ibizima, ntiyamuhaye ibiroha. Muzi uburyo Samweli yabashije kuba umwavuka ukomeye cyane, yari umucamanza ukomeye cyane, utararyaga indimi, utaraberaga. Babyeyi, mwifuza ko abana banyu bagira doktora, abandi bakaba abantu bakomeye, ariko ndagira nkubwire mubyeyi, niba udafite Kristo muri wowe, niba udafite umwami Yesu wo guhe soko y'urukundo, uzabaha abana bawe ibiroha aho kugira ngo ubahe ibizima. Uzabaha ibikomere bizabaherekeza mu buzima bwabo bwose, uzabaha ibikomere bizababera umuvumo, uzabaha ibikomere bizatuma babura amahoro, ariko niba ufite Kristo umwana bawe uzabaha ibizima, babashe kugira umunezero. Nk'uko tubibona, tubonye ko Hana umwana we bashije kuba umuntu ukomeye cyane, na n'ubu aracyavugwa. Yabaye intwari Samweli, yabaye umuhanuzi w'intwari, yabaye umutambyi w'intwari, yabaye umucamanza. Babyeyi, wifuza ko umwana wawe aba dogiteri, aba umuntu ukomeye, aba ibyo ntazi, wifuza ko aba mujya hejuru mu birere he hose, shaka urukundo nyakuri, atari urukundo ruri Pilate. Shaka Yesu. Yesu nubwo tutamushaka ariwe udusanga, ariko basha shaka umwanya wihererane nawe, umubwire uti, sinkurekura Kristo, sinkurekura utampaye umugisha, sinkurekura utabanye nanjye, sinkurekura utinjiye muri njye, ngo intekerezo zanjye, imigendere yanjye iyoborwe nawe, kugira ngo mbashe guha abana banjye ibizima. Reka mbabwire babyeyi, reka mbasomere mu gitabo nk'uko nababwiye ubushize. Ni igitabo cyiza cyane nakunze, abakurambere n'abahanuzi, kivuga ibya Yakobo na Esawu. Ku gitekerezo kuri paji ya 91, ngo Yakobo na Rebeka babonye ibyo bifuzaga, ngo ariko byabaviriyemo ibyago, agahinda gusa kubwo kuriganya. Reka mbabwire, ibyo wifuza mubyeyi ushobora kubikora bikemera, ariko ukaba uteye agahinda gakomeye umwana wawe, ukaba uteye agahinda gakomeye, ngo
ngo Imana yari yaravuze ko Yakobo azahabwa ubutware, kandi ijambo ryayo ryajyaga gusohora iyo bagira kwizera bagategereza yuko Imana ubwayo ibitunganya. Ariko ubu barirwaniriye, niyo mpamvu byaviriyemo umuvumo. Dukomeze ngo nubwo Yakobo yari yaracumuye kuri se, kuri mwene se ndetse no ku Mana, ibyo byose byatumye bimuviramo imibereho ibabaje, imibereho y'agahinda, imibereho ituma ahora yicuza buri munsi. Mu minsi y'ubusore bwe, mu minsi y'ubugingo, y'ubuzima bwe, yahoraga afite iyo ntimba ku bw'icyo cyaha yakoze. Reka mbabwire babyeyi, igihe kirageze ngo dushaka ngo tubashe kugira Kristo muri twe, kugira ngo tubashe guha abana bacu ibizima. Bajene mbwira, bajene nababwiye ngo njya kure, shaka umwanya, shaka umwanya, ubwire Kristo uti sinkure kurutampaye umugisha, ngo sinkure kurutampaye umugisha. Ngo Yakobo ntiyahereye ko, reka mbabwire ngo ntiyahereye ko yemera ibyo nyina yamubwiye, ariko nyuma aza kubyemera. Yari azi ko ibyo agiyemo ari bibi cyane, ndetse byamubesheje, byamubaye, byamuhesheje umuvumo utagira ingano. Nubwo ngo nyina yihannye, reka mbabwire, ariko ingaruka zarabaye. Ibi Rebeka yakoze nyuma yaje gusanga ko atari byo. Babyeyi, mbese koko duha abana bacu urukundo nyakuri? Ndagira ngo tuba ari byo dusorezaho. Ntabwo ndi bwize imbe mu magambo, sindi buvuge byinshi, kuko n'ijambo rimwe ribasha gukiza umuntu. Gusa icyo nje kubwira abasore, mbese ufite ibikomere watewe n'ababyeyi, humura, humura, Imana iragukunda kandi yiteguye kugutabara. Babyeyi, mbese ufite urukundo nyakuri? Kugira ngo tubashe guha abana bacu ibizima, kuko nitutagira Kristo muri twe tuzabaha ibiroha. Mureke dusenge. Musore, mubyeyi, fatanya nanjye gusenga kugira ngo Imana itugirire neza kandi turebe neza. Mana nzima, Mana idapfa kandi Mana idahinduka, nje imbere yawe Mana, tumaze kwiga amagambo meza cyane, amagambo atwereka ko uri Imana y'urukundo. Nubwo turi abanyabyaha ariko uradukunda. Mana girira neza umubyeyi, unteze amatwi, umufashe. Mana ishobora byose, umufashe, umufashe Mana, abashe guha abana be ibyiza. Umufashe umuhe urukundo nyakuri kugira ngo abashe gukunda abana be. Reka utagufite burya nta rukundo abafite. Udafite Kristo nta rukundo, kuko isoko y'urukundo ntabwo ibihari. Nongeye gukwereka abana b'abajene bafite ibikomere, Mana, batewe n'ababyeyi batigeze babigiramo uruhare, Mana, barababaye, bararabarira, ariko Kristo basanga ubahumurize. Nk'uko wahinduriye izina Yakobo, uba ari kubahindurira amateka, babashe kwishima, babashe kubona umunezero. Tubona ko Yakobo yabashe kugira umunezero, ndetse abasha guhinguka imbere ya mukuru we, ntagonwa, ntacyo yishinja, kuko yari azi ko umaze kumwemera, kuko yari azi ko amaze kumwomora igikomere yari afite. Tugirire neza rero Yesu, uzubane natwe, kandi Nyagasani utwiteguze ko ugiye kugaruka. Ntituzajya mu ijuru tugifite ibikomere. Ibyo ni byo nkwambarisha mu izina rya Yesu, amen.